Umuvugo twibuke twiyubaka turabibuka igihanga riba amahanga amoko asumba isano tugomba abatutsi inzira busa baricwa abatishwe barameneshwa baratotezwa bahera ishyanga aye mbega ishyano ndabyibuka ruvuga umuhoro nta mahorwa mu bw'igasabo imivu itemba ari iy'amaraso ndacyumva ibisigari imiborogo turabibuka ntwari turakwibuka Charles Ntwari Charles Karasira Sebera Jean Mauve wari padiri Nkomerakiza Francois wari padiri Padiri Furaha Juste Yohana atwaraga Musenyeri Mbasha Jean na Madamu Mbasha Yvonne Mbasha na Yvette Mbasha Imana ibakireho nyir'ububasha Jean wari umunyeshuri Juste Umurerwa wari umunyeshuri Kagofero wari ushinzwe abakene bakwishe ntacyo baguhoye wagiye tukigukeneye turabibuka abari mu nzu za karitasi abakoraga muri karitasi abari abubatsi mwese imiryango yanyu irabasabira neza yanyu ndizibagirana mwazize umwambaro mwambitswe mwicwa nayo mutaha gitore imwengero z'imanzi ndetse imena n'ingenzi ingeri ziti mungana indwari turabibuka abacu mwese ese aho muri muradusabira kubura kwanyu n'icyuho n'icyasha kubabishe muzira uko mwavutse turabibuka abacu mwese nta ntera ihari dutanya turabatekereza buri mwanya mu mitima yacu mufite imyanya ndetse aho muri tuzabasanga imbuto mwabibye ubu zirera aho mwasize baraho neza ntahohoterwa bakorerwa usibye imisare ku mitima idutera guhora tubibuka iby'agahinda turagahorana ariko ndeka twima kwiyubaka umwuka uturanga n'umwe umwe kera mwahoranye mugabirana izo mutunze tubakumbuje urwacu ruzira ubwohe n'ubwomanzi ritwaheranywe n'amateka twese girinkira dukamera tugasagurira n'inganda si ibyo dufite imihanda amashyirahamwe atuzamura indambi tuyi mu mwanya umwanda ukaba kirazira ubukene tukabwereka inzira abana biga bizira amoko tuyoborwa n'abo twatoye turi aho nta mwiryane insinzi ni amashyirahamwe kuko biturinda indatane dufite ubumwe n'ubwiyunge uwahemutse n'uwahemukiwe barasenyera umugozi umwe umwe kera byamwe amoko atarahabwa indebe ingeri zose ziriga nta kimenyane n'ivangura nta busumbane aho tuvuka imigirire yanyu turayigana tugakora umuganda ubutiganda ndi umusizi shenge sinabasiga aho muri nzi ko mutuje mbayeho neza birabanyura nicyo gituma mbibuka niyubaka yari umusizi usiga bagasigara basiganuza ngira abakunzi Jean de Dieu umuvugo twibuke twiyubaka turabibuka igihanga riba amahanga amoko asumba isano tugomba abatutsi inzira busa baricwa abatishwe barameneshwa baratotezwa bahera ishyanga aye mbega ishyano ndabyibuka ruvuga umuhoro nta mahorwa mu bw'igasabo imivu itemba